Ese muri mwebwe twafashe ku ngufu ni uwuhe? Ntabwo ari njye pe. Niba Ntabwo ari mwihute nyine, mudufashe mwihute. Ayowe. Ese uriya mutipe buriya ni muzima? Shaka turebe pe. Ese buriya araba akiri muzima uriya mutipe? Sha, simbizi pe, uko iriya message irakanganye pe. Irakanganye. Utege gufungura se. Mana nyagasani. Ubwo si natwe birashoboka ko tuba twaranduye sida kweri shamani? Umva, adufungurire ariko tukagutabara hakiri kare. Yafungura pe. Nyagasani. Sha, ntabwo byashoboka ko yaba akiri muzima. Mana we. Uri kumubona? Oya, hajya sha, iyo message yari kuvuga ngo iki? Tubirebe. Nshuti zanjye, Jade na ndumiwe nyuma y'uko dusambanyije Rayisa, nagiye kwa muganga nsanga naranduye sida, kubaho ntacyo bikimariye, muzansezerere inshuti zanjye kandi muzansabire Rayisa imbabazi. Mana yanje, mana yanje we, mana yanje, gusa ibi kuko ibi bintu birashoboka? Sha, nanjye ndi kwibaza niba bishoboka pe. Mana yanje, ubwo bivuze ko natwe twanduye sida. Mwarafungura, ni jewe ndumiwe, ni jewe nzanye na Jihad. Ibi bintu ndabona. Fungura, ni ndumiwe na Jihad mwana, twaje tugutabara. Ntabwo ari gufunga no se ubundi nubwo ari muri salo. Wagize ugafungura mwana, tukagutaha turi wapfa, mana nyagasani. Umusore ya bino bintu yaba yabitewe. Mana we, si ubundi Jihad wahamagara wa mukobwa akaza akadufasha. Ibyo pe, reka byo muhamagare. Muhamagara, gira vuba. Zana guhereka ariko. Hamagara se. Katari gufata telefone ra. Aro, ni Raisa turi kuvugana se? Ni Raisa turi kuvugana? Umva ko twagize ikibazo, ndakunda waza ukadufasha. Ikihe kibazo tutagenza? Ah, turi kuri wa mutipe nyine tu, urebye yagize ikibazo, ahubwo ihute, reka kubaza, ihute ihute hano. Gira vuba vuba, ihute ariko, turagukeneye, ihute. Nanjye nanjye. Sawa, turagutegereje, gira vuba vuba. Uy, nihute. Mutipe yagira vuba vuba akaza akiko. Mana, uriya mukobwa se we katinze? Cyari guteba mukobwa pe. Bino bintu birandenze wallahi. Ewe mana we. Igihe twakomangiye ntabwo ari kutwumva. Mbona wa mukobwa yaje. Ubona baje. Mbese muri mwebwe twafashe ku ngufu ni uwuhe? Ntabwo ari njye pe. Niba Ntabwo ari mwihute nyine, mudufashe mwihute. Ayowe. We, dore ngo uwaryamye hasi yazanye n'ibipfu. Ayiwe, wasanga yiyahuye we. Oya, ntabwo. Ariko mwana we. Ntabwo. Ayiwe. Si. Ayiwe. Yapfuye. Yapfuye, yapfuye, yapfuye se. Gusa ntabwo akadirishya yabaraga. Nakundaga. Turakora iki? Turakora iki? Yewe, nose urakora iki ku muntu wapfuye? Ako si bino bintu byatangiye Ubundi ko natwe twaje dushishikara. Ko turebe naho ntabwo biri. Mani ceceka bro. Nonzongera. Ntabwo uzongera se, uzongera ibiki? Nonzongera. Ako si bino bintu byatangiye. Umva ukuntu byatangiye rero. Alo, Mwirana, umeze ute? meze neza, yo kumeze ute? Naribi. Chérie, turajya gufata imiti igabanya ubukana cyane. Sha nari ngiye kwa mukecuru. Ahubwo si turajyayo sangapi? Reka mbanze mbaze umurerwa, ndaza kukubwira. Sawa. Sawa chérie. Uretse manzi nzana kayi. Ka cyayi nabo kaba kanakenewe tu. Ariko rero Jihad, urabona kuri script ya 12 Ndi ushobora kubibona. guhinduramo aka kantu bikaba neza. Byaba neza, ahubwo kambwire ukuntu kaba kameze. Nyine dushobora gukinisha umukobwa. Kaze tubanza tunywe icyayi wana, ubwo ibyo turaza kuba tubivugana. Turaza kuba tubivugaho nyuma. Uragira ngo haba yagatetse neza se? Cyayi gatetse neza pe. Urareba rero. Ahubwo umva iyo story twari tugezeho y'umukobwa, wagira ukuntu wamuhamagara nyine akanaza tu Namuhamagara aho tugatangira kuvuga ngo- kwakitinga. Mfite n'ikinomero cye ariko. Ariko umuntu ashobora kugira gutya nyine tu akaninyesebura man. Ntabwo uzi iyo umaze kuryamana n'umukobwa, ibyo bihe byose bihita bigenda. Sha byaba biragenda tu. Uretse muhamagare, uretse muhamagare. Iraca amase. Iraza gucamo. Idacamo se? Yumvire no gucamo. Halo, wari uri gukora agakiza? Ni sawa. Ni meza rwose ko twari tugukeneye muri ya filime. None nta kuntu waza? Yihute. Nari ngiye kwa mukecuru, ariko reka manze mbagireho njye. Yihute, yihute. Mbwira icyo tugiye kwakitinga. Njyewe rero umushinga naranawize. Tubwire ukuntu umeze da. Rero uretse kiriya cyana cyiza ariko turanagiye Kenya da. Sha ntabwo kantu nta nubwo kaburamo. Niwe beraga umugabo Kaburamo, wawe. Ntabwo kaburamo. Ahubwo wowe ibyo bintu nibyo sawa. Ndimo kureba kano kitwa agacuho akizi muzana icyo cayi ubundi mwengwereke. Iyo niyo furana ahubwo. Ahubwo niyo. Ahubwo se ahubwo nitumara kukamushyiramo ahubwo biraza kugenda utahubwo. Arahita asinzira ubundi nyine tu. Akazi gakorwa. Ibyo nibyo sawa rero. Hamagara icana sha, hamagara icana. Kiraje, kiraje, kiraje. Vuba. Nihuta ahubwo ari kudutindira. Yaje sha. Yaje, yaraje. Reka njye kumufungurira. Jya kumuzana ubundi akazi gakorwa. Aza duhita tumubwira nyine tu agakina iyo role kandi akayikina neza. Barayikina neza. Ni kuri za gahunda uze kuzitaho. Cyane, gahunda mba dufite mu mufuka. Wari usanze tumaze kunywa ka cyayi, ariko ntabwo wavira mwaho. Muzanira icyo cyayi ice, muzanire, muzanire. Ntibakuzanira icyayi kabisa. Nta kuntu waza ugasanga nyine turangije kurya hasi no kunywa. Ntibakuzanire. Reka kuzanira icyayi cyawe. Twateguye filime imeze neza kabisa, usanga biri ngombwa kugukenera. Ariko ntabwo twabura kutamukenera kuko filime. Karibu ku meza. Namwe ka cyayi kuko urugendo rwari rurerure. Buriya urabona ikibazo cya 12, iyi role ndarebye nsanga uyu mukobwa yiwe akwiye kuyakitinga. Sha, nanjye iyi nayo nayishoboraho pe, ino. Ni wowe wayikina tu. Njye iya mbere niyo yanjye, ibintu nk'ibi ubundi nibyo mpagamo. Nyine. Nabanza Nibyo, nibyo. kwa cyayi. Umukobwa we wanjye. Agenda haraye. Muganiriza ukuntu biri bugende. Baramuhereza mapu. Hano urareba bari abahungu twapanze filime, ariko njye wari uyiyoboye, twavuga ati reka tuze tukurebe wana, ariko nyine uko bimeze. Niyihuta ahubwo. Byanagura vuba bigushira neza. Ah, buriya iyi role rero ewana. Turi kureba ngiyi filime, iyi filime izabakurura ama views. Sha, views zo ntituzazikira pe. Arega inateguye neza. Sha, iteguye Kureba neza. hano rero, hano. Mureba muhaganira ukuntu hameze. Akanakina gutya rero. Ubundi nari narabivuze, iyi role y'100 ni njye uzayikina. Niwe wowe. Ni njye uzayikina. Njye iya mbere ni iyanjye ariko. Ni njye uzayikina iyi role. Kwane iyi filime izabazana. Iyi nizagera ku rwego rw'igihugu. Sha, ibyo birumvikana. Ndabizi neza pe, nari narabibonye, ino filime nubwo idutwaye igihe kinini. Sha, Dutwaye izanatwungura. igihe kinini, ariko ewana sha, abazayireba ni benshi. Muzabona umusaruro gwayo. Tuzabona pe. Umusaruro ni mwinshi ewana. Anje ngomba kuzaguramo imodoka muri iyi filime. Imodoka gusa utaguze n'inzu? Utagiye ukagura hoteli yose ukatu. Oya, nibyo, tuzanayigura kandi. Ibyo ni gutyo ewana. Ahubwo se nta kuntu twagira tukareba umuntu uzakina nozo ya kabirira? Iyi filime, ino Iyi filime irakubiye. Ino filime irarenze, ariko wese kutavuga. Guhamagara ariko atari kuduha ibitekerezo ra. Iyo filime nyine ukuntu ndimo kubyumva muri kwipanga ni byiza, ariko njye ntabwo meze neza, umutwe uranyishe. Zagenze uteze? Sinzi, bije none. Wasanga Ibyo birakira, ibyo birakira. Birakira, wasanga ari n'izuba ryabaye. Cyangwa urugendo runini ukaba urushye, ibintu nk'ibyo. Oya, ku bakobwa biba ndugira ikibazo bibagaho, ibyo biraza gukira, ni akanya gatoya gusa. Sha, wumva iyo bwirore muri kumva twayikinira nkahera. Iyi rero tugomba kuzayishutingira ku mazi. Ariko ntara kuri hoteli. Mbese hoteli yo ntabwo byavamo ra? Oya, tuzareba agahoteli nyine tukari guca ibintu ubundi. Ubundi ducumukireyo ewa. Niko kuri. Ikibazo ariko n'ibiceri nabyo ni ukugira tukabishaka. Ibiceri bibyigiraho ikibazo, ibyo bizaje mu buryo. Ahubwo ku mazi iramu kumva byavamo. Ku mazi ya ni danger sha. Hari ahantu hafite ifoto. Hariya ni neza. Nshuti yawe mubona ari sawa se? Ifoto, hafite ifoto. Sha, hararenze. Hari ahantu hose rero muvuze ni neza. Ewana, tugomba kuhakorera Ni shoot. neza, ni neza. Umva se, ahubwo yasinziye akazi gakuba. Akazi kagiye gukorwa, kagiye gukorwa yose, ako nikigire vuba vuba natwe tuje ntagire vuba mu. Oya, umuti wo wari ugukwiye cyane. Umuti wari ugukwiye pe. Mva ni very much. Abona ngo tumubeshe ngo tugiye kwatenga filime turi kugira ngo twivure. Kandi umuti. Wari ukenewe, ariko wari ukenewe. Ntabwo twisubiye mu gushutinga rashi. Ewe, ibintu ni danger pe. Ibintu byo gushutinga koza umuti wa rashi. Buri gihe tujya turakoresha kariya ngaka gasiripurize. Nk'aka kantu. Kariya kantu ni sawa. Nta cyantu uzi, nta cyantu uzi. Nshatse ntacyo nabarangira pe, hakurya nzareba. Oya, tuzabikora ikindi gihe dandi muhita mwongera kubikora. Mbega ukunda ari neza. Ni byiza pe. Ngo pe. Iyi filime izabikora. Sha izabikora pe. Sinabibonye se buriya. Mva nageze mwa kiriya cyumba gute? Icumba? Ntabwo ari mwebwe ndi kubaza, mumbwire. Nyine wasinziriye tukujana kukuryamisha, hari ikirenzeho se? Buri wese bamaze kundyamisha hanyuma habiki? Wasinziye nyine. Wasinziriye. Hanyuma se? Nyine urasinzira, uraryama. Sinziye gusa tu. Cyomba n'abakobwa ubagiriraga neza, none mva batagushimiye aje ari kutubaza ibibazo. Kandi wamuryamishije mwana. Nyine bireba. Kuri matera y'umuntu. Ahubwo se indi telefone yanjye iri he? Indi telefone yanjye iri he? Reka bayiguhereze. Yego. Oui. Hello. Oui. Naita. Oui. Tuza tariki 8 yo kujya gufata imiti igabanya ubukana. Yesu Kristo mwami wadambiwe, imiti igabanya ubukana. Mwese mwabwiye n'iki ko yiyahuye? None se ndiye twohereje message. None se Mbese message iri? Singizi. Siko bya bintu ari seriye. Fata ukuboko yewe mwami wanjye, kuko inzira njyamo iruhije cyane, numva amajwi menshi nkabura iryo numvira, mbona inzira nyinshi nkabura iyo ncamo. Sinagenda nagendanye nawe, sinabaho ntari kumwe nawe, nishimiye kugendana nawe, iyo umfashe ukuboko mba amahoro. Sinagenda nagendanye nawe, sinabaho ntari kumwe nawe, nishimiye kugendana nawe. Yamani. Ntabwo bibaho. Ese ntabwo uri kubibona hano live? Bino bintu ntabwo twabyihererana, ahubwo duhamagare polisi. Nje nawe mugiye kubizana polisi, nje ndigende. Polisi siraza gukora iki? None duhamagare polisi ibintu bigakemuka. Ndigende. Reka tuyihamagare ize icyo runo rurerure. Polisi si Gende pe. Nta kazi. Reba umugore ubwo rero ibintu tukaba turabisigaranye tubigenjeje ute? Urareba akeza k'abanyarwanda. Yageraga inshuti. None ko tuvuga ibya polisi bose bakagenda kandi aribo ba nyirabayazana. Nyine reka tujye kuri polisi tubisobanure, ariko ubu nyine uba ureba iby'urubyiruko rw'iki gihe kandi sida iri kuvuza ubuhuha. Reba na bariya bose baranduye, ariko nta n'umwe ushaka kubyumva, ibintu tubigenze mu buryo. Icyo kintu nicyo, tujye kuri polisi. Okay, arebe. Rero guca nitwa Ndumiwe, filime nta kinye mwayibonye. Kora subscribe, ukande n'akazogera kugira ngo ibintu nyine tubikugereho neza. Bye. Hello, nitwa Tumukunde Jamila, nkaba nishimiye namwe kubana mu biganiro byinshi dutambutsa hano. Bashishikariza gukora subscribe kugira ibintu bigende neza. Murakoze. Muraho, nitwa Umwari. Mwabonye agafilime twakinye ku Mwana TV. Turabasaba gukora subscribe, share, like na comment kugira ngo mubone ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Bye. Hello, my name is Kamon. Kora subscribe ku Mwana TV, twimanukire. Hello, amazina yanjye banyita Layila. Filime twakinye mwayibonye. Turabasaba ko mwakora subscribe, share, comment na like, mukajya mubona n'izindi tuzajya dukina. Murakoze, turabakunda cyane. Amazina yanjye banyita Uwase Layisa. Filime dukina mugenda muzibona. Tubasaba ko mwaduha like, share and comment, ubundi tukasangira ibyiza. Murakoze. Hello, banyita Naila, mukore kuri sub ku Mwana TV. Bye. Hello, amazina yanjye banyita Shania, mukande kuri subscribe ku Mwana TV. Bye, turabakunda. Hello, nyita Welcome. Ibyo twagiye dukina mwabibonye. Ikisabwa ni iki: kora subscribe, share, like, comment, maze ibintu bibe true well. Bye bye.